nkuko mubibona ni umusore wanyu Gallas cyangwa se umwana w'umunyamurenge. Uyu munsi rero tukaba turi kumwe n'umunyamaryogo, umukomediye, umuntu wemerwa ku isi mu kwikiriza. Karibu cyane bro. Karibu cyane. Hanyuma unambaye neza iri kote warizume. Yewe daza. Wambonye. Natari. Hanyuma uyu munsi turi kumwe nawe hano duhuriye mu gikorwa cyo gusoza ikiriyo cy'umuvandimwe wacu Kanyamukwengo. Yabuze umuvandimwe, ntago ari ikiriyo cyane, yabuze mama we. Yabuze mama we. So twari umuvandimwe yabuze. Oya, umuvandimwe wacu yabuze mama we. So nibyo ngibyo. So ariko turamuha pole ndetse tunashishikariza abantu kumwandikira ka message nimba uri kure ukamuha pole, uri hano muri Kenya ukamusura kuko ndabizi ni umuntu w'abantu kandi mwese muramukunda. Hanyuma bimeze biti? Iminsi myinshi. Ariko uje ubanza ugapotere yahe mwana? Pampari. Garagara. Udukoma ikintu ukajya tujya kwisha mu byaro. Ahubwo tujya kwiryana. Kikabanza kikabatembera cyonyine. Kuko nigeze gukorana ibiganiro nk'abingaye na Kanyamukwengo. Namaza Benjamin ari he? Ngo Mombasa. Akambwira ati Benjamin yagiye Mombasa. Ati Benjamin yagiye kubanza kwimeza neza. So nibyo ubanza ukarelax nyine ukabanza ugatuza. Ariko muri iyi minsi mufite hit wa relaxing byo nta n'uwamurengana. Cyakoze iyo wakoze hit nibwo nibwo ukora indi noneho kugira ngo ukomeze ubimene muri byinshi. Nundi nubwo umuntu azabanza akagira gutya ariko ntago abagiye kuryama. Hanyuma Benjamin turi kumwe uyu munsi ni umuntu uhitinze cyane muri series ya Mpuru ya Haza Yona n'izindi, ngira ngo abantu barabizi. Urahitinze bibi uri kuri hit. Ariko mbere yuko umuntu akubona muri Mpuru ya Haza wari umuntu ukora kuri Iwacu Films. Mufite comedy mukora kuri Iwacu Films ndetse uri n'umukameramani waho mwakoraga ibintu byinshi, amakwe ibiki, nimwe mwari mwarafashe iyi industry. Byagenze gute kugira ngo uyu munsi ntububarizwa muri Iwacu Films? Aha ngaho no bisobanura ibintu byinshi ni turabikeneye byose. Iwacu Films n'ubu ngubu ni nkaho ngiyirimo muri make. Iwacu Films ni company ikorera ahantu henshi. Yabanje gukorera hano Nairobi. Dukorana na Chris uramuzi? Chris uri mu Rwanda nyine ni hari gukorera. Amaze nk'imyaka nk'itatu ari gukorera. None nanjye nsigara nkorera aha ngaha. Noneho muri make Iwacu Films ya hano ikomeza kugira imbaraga nkeya. Mu Rwanda bariho bakira imbaraga nyinshi nyine. Iwacu Films uzi ko yatangiye ari ibintu bya film ya comedy nini ibintu nk'ibyo. Noneho igeze mu Rwanda ihita ihinduka gospel gusa. Kandi impano y'umuntu urayizi. Buriya mu gihe noneho Iwacu Films itari gukoreramo ibintu bya comedy kandi nkaba ndi umukomediye ngomba gushaka izindi nzira nkoreramo. Ariko n'ubundi still ndacyari Iwacu Films. Ugarutse ku kintu cyo kuvuga ngo abantu ba Iwacu Films ahanini byagarutse kuri bagiye muri gospel. Urabihamya? Ubu ngubu biri muri gospel. Noneho uyu munsi hakaba hari irushanwa rya Mulenge Talents Awards. Ndasimbutse kubera ko mubaje ko kuri Iwacu Films ikaba yarasohotse muri kategori y'ibitangazamakuru. Abenshi banagaragaye bayinenga ko Iwacu Films atari igitangazamakuru. None nawe nk'umuntu wayikoreyemo uhamije ko yagiye mu bya gospel bitumira abantu. Niki muri make wabisobanura gute? Urumva bagushize mu marushanwa runaka ntago wayanga. Ari ungeye ikintu wenda ndi gukeka abantu bapanze iriya kategori bagashyiramo Iwacu Films. Wenda hari ukuntu batabibonye neza cyangwa wenda bafite uburyo nyine babipanze. Ariko ubundi Iwacu Films ntabwo igomba kujya hari ahantu. Kuri wowe urahamya ko Iwacu Films atari igitangazamakuru? Ntabwo ari itangazamakuru. Kuri wowe Iwacu Films ni iki? Kuri njyewe Iwacu Films ni nka channel yigisha ijambo ry'Imana cyangwa se itanga ikintu kijyanye n'iyobokamana. Nuko ni kimwe. Urakoze cyane, reka tusimbuke gato tugaruke kuri Mpuru ya uyu munsi. Abantu bararekeramye cyane, induru ziraseba, mugani w'abanyamurenge ngo Benjamin ni gute ataboneka muri best actor of the year? Hanyuma bro, kategori zimaze gusohoka za Mulenge Talents Awards ntiwibona ku rutonde kandi nukuri twese turabihamya ko
ufite hit wabyakiriye gute? Ngewe ku bwanjye nabyakiriye neza cyane kandi narishimye kubera ko umusore wanjye bamushizemo ubu niwe turi gukorana Kanyamukwengo bose baramuzi so kuba baramushizemo nanjye ni nkaho ndimo okay wenda turi abantu babiri ariko ubu turi gukorera ahantu hamwe naramuka atsinze nzaba nanjye nsinze aho ngaho nta kibazo nahageze none ni ukuvuga ngo uyu munsi muri timu ihoraho cyangwa mukora collab nimba ariko twabyita muhura iyo bikenewe? Ubu nyine ni timu ihoraho ntago turi guhuzwa na collab ubu nyine ni timu mwabaye timu ihoraho ni timu ihoraho ariko mu buryo bwa acting gusa mbisobanuye neza iriya cano ni ya Kanyamukwengo nge ndi kumwe nabo kuri ubu ngubu mu bintu gusa byo kwactinga wenda ya seri nirangira tuzafata indi ya kabiri nabwo tuyipange ariko turi gukorana hanyuma ikindi kintu Mpuruyaha ya Yona ngira ngo niyo Mpuruyaha ya mbere mwakoze niyo ya mbere twakoze bihita bibyaramo kuyigira series kuko abantu bari bayakiriye neza cyane gusa nubwo twaje kuyigira series twari twayanditse ko ari series n'ubundi mbere yuko tuyitangira cyangwa byatewe na feedback ntago byatewe na feedback hanyuma Mpuruyaha series mwayikoze ryari muri uyu mwaka cyangwa ushize? Muri uyu mwaka ndetse mu mezi kwa mbere gutya noneho abavuga ko utagiyemo nta shingiro kuko iyi Mpuruyaha yatumye muhitinga cyane yakozwe muri uyu mwaka none se mu mwaka ushize wa 2020 nta bikorwa wari ufite? Mu mwaka wa 2020 nabwo nari mfite ibikorwa ariko bidahoraho bitari byinshi nakoraga ikintu kimwe agashira nk'ukwezi ndakoze usibye ko 2020 yose nari ndi mu Rwanda nibyo naringiye kukubwira ubwo nagiye mbona kenshi posting amafoto mu ndege flight zaciye hagati nari ndi mu Rwanda kandi nta opportunity nimwe nari mfite yo gukora rero urumva 2020 yose nge nago nigeze nkora kugeza mu kwa mbere nibwo twakoze iyi series yejo bundi hitinze mugani wa ubwo no kuvuga ngo twarenganya bategura Murenge Talent Awards mu gihe utazasohoka wenda muri uyu mwaka kuko ni ibikorwa bayise ya 2020 ariko hari ibintu nyine wenda bagiye bashiramo kandi nabwo bitari ibya 2020 ntibihe hari n'umuntu ushaka kugutora atagendeye ku ndirimbo zawe za 2020 akagutora ku ndirimbo ya mbere akunda gusa nk'ubu ngubu ngiye indirimbo nkunda yawe ubu nyine nimwe yonyine ngaho tubwiye cyangwa nyikuririmbira ngambwira kandi nanone yo ni ya 2021 ndakeka kiretse niba warayikoze kera ariko nkaba nyimenye nyiririmba ariko ntuyice tuyice ndakwinginze iriya bavuga Masisi Murenge nararenganye Masisi Murenge we Murenge we ariko mani hari korali wabayemo kuva ubayeho? Nje nabaye mu korali ndangije mbana conducteur ya iriya ndirimbo ni y'uyu mwaka nayikoze muri uyu mwaka nayikoze muri uri ariko nyisohora muri uyu mu kwa mbere nk'ubu ngubu ngiyeyo ndi gutora niyo ntorera niyo ngutorera gusa hari n'igihe ari n'igihe umuhanzi w'umwaka wa 2020 ya ngiye ariko ngutoye kubera ko ngukunze uri umuhanzi nkunze ariko indirimbo nge ngenderaho nkunda ni iyi ngiyi sawa muri make umuntu agutora bitewe gusa n'ukuntu akumenya ariko ntago ibikorwa wenda ari ukuvuga ngo impamvu ngo bavuze ngo umuhanzi ngo wa 2020 hari n'igihe wamutorera kubera ibihangano bye bya kera ariko ukabona ukimukunze no muri 2020 hanyuma Benjamin mufite hit muri comedy kuri ubu abantu basigaye banyita Fiona azamari nka karakantu wagatekereje gute karakantu ubundi murandika script ukabatu ndaza oya kubera ko nyine turi muri series ya Mpuruyaha n'ubundi dusoma Bibiliya Bibiliya niyo dusoma hanyuma nyine ukagenda wihimbira ibindi ku ruhande naho karakantu ka Fiona naga ninjye nubwo ari njye wakavuze hari ahantu nagakuye hari ejo bundi narindimo ndeba movie ya Kirabiranye ako kantu nanakohereje wakohereje Kanyamukwengo nawe akamba numva ngo bya bindi bya Fiona ni ibyo nazo ko avuye igihe Anita Pendo apostinga karakantu kuri Instagram yiwe
hari umuntu noneho wakomantinze niwe wabivuze yaravuze ngo yafi ngo yariye Yona ngo yitwaga Fiona reka nawe ngakuriramo aho ngaho ariko urumva kari akantu keza hanyuma naringize ngo nkubaze uyu munsi nkawe Benjamin urateganya kwikorera ku giti cyawe ese niwikorera uzashyira ibikorwa byawe kuri Iwacu Films cyangwa uzajya ubiha akanyamakuru ngo abishyire kuri channel cyangwa nanone ufungure channel yawe? Oya ubu ngubu n'ubundi mfite channel gusa ntago iri active cyane ariko ubu ngize kuvuga ngo mpaguruke nkore okay urumva ntago nabifata ngo mbishyire kuri Iwacu Films kubera ko ni ibintu bitandukanye ntago wafata indirimbo za gospel ngo zivange wenda n'ibindi bintu bitajyanye nabyo urumva ndamutse mbikoze nahita mfungura indi channel nshasha yabyo byonyine. Benjamin rero murakoze cyane uyu munsi turi bucumbikira aha nzongere kuba ndashaka kuzabasura muri gushutinga ariko hari ikintu urabona uyu munsi uku navutse ndoruhinja simpamenya usendirimbe ngo uko ndi wujuje imyaka ingahe? ubu nyine nujuje imyaka 26. reka Imana sikuru uruhinja uruhinja uziko nkuruta urandusha ingahe? 3 wavutse ryari? muri 98 yatoroshe yico murayizi ndayizi nje naje ejo bundi kuri installation urayizi nawe ndayizi nje nduruhinja wejo uruhinja kabisa hanyuma isabukuru nziza ntabwo twatubizi ariko kuki mutadutumiye uyu munsi cyangwa byatewe n'ibyago no gutabara amasaha ntago aragera aracyari kare irahari irahari ahubwo niyo mpamvu wikwikiye ku gakoti k'ibipeso bingahe kamato ikibazo nuko iri ndaza kuryambura bamaze kumenaho amazi ndaza kukurabura utamenywaho amazi kuko uburyo uberewe byambabaza utose hanyuma Benjamin turagushimiye cyane hanyuma sinzi niba hari ijambo rya nyuma wabwira abakunzi ba Benjamin ijambo nababwira komeze badukunde kandi gushigikirana kuriya gushigikirana niko kwa mbere gushigikirana noneho kuri twebwe akenshi ikintu dukunda ko badushyigikira subscribe yonyine like comment aramutse ari umuntu mwiza agakora na share yaba ari umugabo ariko nk'ako kantu tikaza gatwara iminota 2 ka subscribe n'umunota hari ikintu kiza kigora gushigikirana kuvuga ngo ufasha amafaranga yawe uyahaye umuntu uko ntawurayaguha nje barayampaye ariko ugasanga nyine bishatse nko kugorana none wamenye gute ko bibagoye kandi bayaguhaye bende muri market abafana mfite ni benshi baragize abafana mfite ni benshi harya umuntu udatanga ko ndakubwira abafana mfite abafana Benjamin ni murekura kuranyicira izina abafana mfite ni benshi ariko wenda bamaze kurakura gutya ni baki gusa icyo nari mvuze wenda sikijyana n'amafaranga support dukeneye subscribe yonyine na share na like ku kintu tumaze gushiraho akakireba hanyuma sinjye nyine nawe abawe babikore gutyo abafana banjye n'ababanjye uko nukuri hanyuma Benjamin kuri Instagram turashaka mani kuzamura industry yacu kandi abantu bamaze gushyira amaso gusa kuri YouTube kandi hari igihe umuntu ashaka kukwandikira ngo muganire nk'umufana wawe ugasanga akwatse namba ntiwazishyira muri comment imbuga nkoranyambaga gukoresha Instagram Twitter ibiki nizihe wabwira nje kuri Instagram nkoresha Ben Iwacu Films cyangwa se Iwacu Films Ben niyo nkoresha hanyuma YouTube n'ubundi nakubwiye ko mfite cyane nubwo itari active cyane yitwa L'Afrique yajya haga subscribing akareba wenda n'ibikorwa bike bihari ntago ari byinshi cyane indi warongeye ni wavuze Instagram Twitter yo ntayikoresha nukuri kumana Fiona yokoresha Twitter ndayikoresha ahubwo sinzi uko yitwa nuko sinyizi no kuri Facebook ni Iwacu Films ni nyinshi nyine naho ni babone ifoto yanje baza following aho ngaho urakoze rero Benjamin kuba watwitabiriye ukoze cyane nawe kutumire bwawe reka dusoze twibutsa abantu guhereza ihumure umuvandimwe wacu Kanyamukwengo wabuze umubyeyi hanyuma ndangiza nshimira cameraman Pasi boy turashoje